C'est une scène presque irréelle. Le président Félix Tshisekedi, lors de sa visite à Paris, a pris le soin de voyager avec toute sa famille. Une délégation dont le nombre est visiblement supérieur à celui que l'hôte avait prévu. Le temps du dîner arrivé, il fallait respecter le nombre. Le ministre de la Communication, celui des Affaires étrangères et l'ambassadeur vont être humiliés publiquement. La famille va dîner et eux, les officiels, resteront dehors. Lutundula lance quelques mots de consolation à Muyaya. Le scandale est total. Tout cela devant la presse. Comme si cela ne suffisait pas, Félix décide alors de rencontrer la diaspora congolaise de Paris. Mais là, la population tranche. Il n'est pas président, mais un voleur, un menteur. Il lance des insultes, des slogans. Félix est humilié. Peut-être dira-t-il que c'est la faute au Rwanda voisin. Ndabaramukije cyane mwebwe mukurikiye igicaniro TV n'iby'agaciro rero kubana namwe. Uyu munsi ndagira ngo tuganire nanone ku birebana n'uruzinduko rwa Perezida Tshisekedi mu bihugu by'i Burayi. Impamvu tuvuga uru rugendo rwa Perezida Tshisekedi nuko nanone yagarutse ashyira mu majwi igihugu cy'u Rwanda. Avuga ko byose birebana n'amahoro muri icyo gihugu, byose birebana n'uko icyo gihugu cyabana neza n'abaturanyi, byose birebana no kuba akarere kagira amahoro, byose arimo arabitwerera igihugu cy'u Rwanda. Ariko nanone yongeye kumvikana noneho yahinduye imvugo avuga ko yahawe itegeko. Ko mbese igihugu cya Congo icyo gihe cyari Zaire, Congo bahawe itegeko ryo gufungura imipaka, bagafungura imipaka hanyuma abari bamaze gukora ishyano, abari bamaze gukora jenoside yakorewe Abatutsi ngo bakinjira muri icyo gihugu kandi bakinjirana intwaro zabo. Ibyo rero ngo ni itegeko bahawe. Mureke rero tubiganireho tubive imuzi. Perezida Tshisekedi ari mu bihugu by'i Burayi, aho yagiye mu gihugu cy'Ubudage ahura na Chancellor w'Abadage Olaf Scholz. Abangaba baganira rero ku birebana n'umutekano muri icyo gihugu, ariko kandi yaje no kujya muri Deutsche Welle, iradiyo rero y'Abadage. Ahangaha niho yavuze rero ko igihugu cy'u Rwanda gikomeje mbese ngo kuba gitambamira umutekano mu gihugu cya Congo. Ariko kandi ni nabwo yavuze ko ibyatewe byose no kuba Congo ngo itari mu mutekano ari uko ngo communauté internationale, ni ukuvuga ngo icyo gihe bahawe ngo amategeko yo kugira ngo bafungurire yaba interahamwe, yaba ingabo zari zimaze gukora jenoside yakorewe Abatutsi icyo gihe, yaba mbese abinjiye bose ngo nimubareke binjire kandi binjirane intwaro. None bakavuga ati rero ntabwo icyo gihe ubu ngubu byaba bikiri ibya Congo kuba FDLR twayikurayo, kuko nimwe mwatumye yinjira kandi ikinjirana n'intwaro zose. None bakavuga ati rero icyo gihe niba mwebwe mwaratumye ibingibi bibaho kubera imbaraga, kubera icyatumye, kuko avuga ko ngo hariho
ordre ngo zavuye ahantu hakomeye ngo kugira ngo abantu babashe kwinjira ku mipaka kandi binjirane ibyo bikoresho byabo byose actually nta dushatse twanavuga ko bari bamaze kwiba igihugu cy'u Rwanda bari bamaze kwiba igihugu cy'u Rwanda kuko hatuvuga ko amabanki yose bari bamaze kuyatwara kugeza kuri Banki Nasiyonali ibitaro byose babitwaye Radio Rwanda bayitwaye buri kintu cyose ibyo rero we akemeza ko hari itegeko ryari ryabayeho risaba Kongo icyo gihe ari Zaire kubareka Perezida Félix Tshisekedi yarateruye yivugira ko igihugu cye gicumbi cy'abajenosideri basize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 mu Rwanda aho ngo imiryango mpuzamahanga ariyo nyirabayazana w'icumbikirwa ryawo basize bakoze jenoside mu Rwanda ibibazo bya Kongo bitwerera amahanga noneho mu mvugo yati It's been going on for 30 years ever since the international community asked us to open our borders to the influx of refugees fleeing the genocide in Rwanda At that point, people involved in the genocide also slipped in. Bimaze imyaka 30 kuva umuryango mpuzamahanga wadusaba gukingura imipaka yacu kugira ngo tureke impunzi zinjire zihunga jenoside mu Rwanda icyo gihe abajenosideri nabo binjiriyemo binjira muri Congo bitwaje intwaro zabo kubera ko itegeko ryatanzwe ahantu runaka rivuye n'ubundi mu muryango mpuzamahanga ryari ryo kubareka bakinjirana intwaro zabo none umuntu akibaza ate se kuba icyo gihe byarabayeho Yoje kuko tubibutse ko Mobutu Sese Seko niwe wategekaga Zaire icyo gihe niba ayo mategeko yarabayo uyu munsi niki kibwira niki giha itegeko Tshisekedi guhemba FDLR niki kimubwira gufata FDLR akabashyira mu bigo bya gisirikare bakaba bamurwanira ubu ngubu niki kibwira Tshisekedi kugaburira aba bantu kubatuza ndetse bakica abaturage b'iki gihugu ntagire icyo abikoraho biracyareba community international kugira ngo abashe kugira icyo akora ese itegeko rifata umujenosideri wese aho ari ku isi iryo tegeko ni ukuvuga ngo muri Kongo ntaryo bazi none se aracyagendera kuri babane nanone baba baramubwiye ngo mufungure boda yanyu abicanyi binjire ntaho bihuriye rero ibi byose kuba yigira nyoni nyinshi ntabwo ibingibi Kongo buri munsi yo guhindura imvugo ntaho bihuriye no kuba bagomba gufata umuntu wese wakoze jenoside cyane cyane ko iryo tegeko rihari agashyikirizwa ubutabera kuba rero Kongo cyane cyane mu burasirazuba bwayo nta mahoro ahaboneka bikaba byarajyaga ku Rwanda none atangiye kubishyira ku bindi bihugu ahavuga ko ari community international yatanze iryo tegeko ko rero ari nabo bagomba kuza gukuraho FDLR ibi ngibi ni ibintu biragayitse cyane yavuye rero mu gihugu cy'Ubudage ajya mu gihugu cy'Ubufaransa ajya kubona na Perezida Macron ariko naho aha habaye scandale diplomatique ni nko guseba mu buryo bwa diplomasi ni nko gukora amakosa mu rwego rwa diplomasi yabonanye rero na Perezida Macron hanyuma ariko nanone Perezida Macron yamweretse amakosa ari gukorwa mu gihugu cya Congo nubwo nyine Perezida Tshisekedi atayemera cyangwa se adashaka kuyemera iteka nanone agenda agarura izina ry'u Rwanda ariko ahangaha ikintu rero cyaje kubamo gisekeje umuntu aracyita ko gisekeje ariko mu by'ukuri biragayitse naho yatwaye delegasiyo y'abantu ijana Delegasiyo y'abantu ijana kugira ngo bose binjire muri Elize muri dine aho ubundi perezida waguhostinze perezida wakwakiri abagomba kukwakira wowe na delegasiyo yawe wowe n'abo mukorana mwazanye muri visite y'akazi aha rero habaye ikibazo gikomeye cyane kuko bari benshi kuko yari yajyanye umuryango wose muri Elize aho ngaho mu Faransa aho umukuru w'igihugu cy'Ubufaransa akorera ndetse anaba igihe rero cya dine kigeze kubera umubare w'abantu benshi aha muhumve kubera umubare w'abantu benshi bamwe bangiwe kwinjira
byabaye ngombwa rero ko babaza Tshisekedi bati se noneho biragenda bite ko hari umubare ubuzwi w'abagomba kwinjira muri dine Tshisekedi yahisemo ko hinjira umuryango we gusa ndabamenyesha ko ministre Rutundura ni ministre w'ububanyi n'amahanga ndabamenyesha ko ministre w'itangazamakuru muyaya abangaba barasigaye basigara rero basebye cyane ndetse n'ambasaderi uhagarariye igihugu cya Congo mu Bufaransa kugira ngo ministre ya communication uri muri delegation no mu kazi kugira ngo ministre wa affaires étrangères uwo bireba mbese muri uwo mwanya uruzinduko kuko kugira ngo president wa republika ajye mu gihugu nuko aba habanje kubaho kuganira kwa ba ministre bireba ba ministre w'ubanye n'amahanga kugira ngo mutegure urwo rugendo ministre rero ntabwo yagiye muri iyo dine hanyuma n'ambassadeur uguhagarariye muri icyo gihugu. C'est une scène presque irréelle. Le président Félix Tshisekedi, lors de sa visite à Paris, a pris le soin de voyager avec toute sa famille. Une délégation dont le nombre est visiblement supérieur à celui que l'hôte avait prévu. Le temps du dîner arrivé, il fallait respecter le nombre. Le ministre de la Communication, celui des Affaires étrangères et l'ambassadeur vont être humiliés publiquement. La famille va dîner et eux, les officiels, resteront dehors. Lutundula lance quelques mots de consolation à Muyaya. Le scandale est total. Tout cela devant la presse. Umuntu ashobora kwibaza ngo ese nk'ubu ngubu b'Abafaransa ibi bintu babibonye bate aho famille abana babyara bawe banyogosenge bajya muri delegation bakajya mu kuzimanirwa muri Elize hanyuma ba ministre bagombaga no kugira ahubwo wenda icyo bashobora kuvuga kuko muri dine hashobora kubamo ibyo gushimira bitewe n'ingendo ziba zakozwe bitewe n'amasezerano aba yasinywe biratangaje kugira ngo ministre wa communication nk'ikintu nk'icyo kiburemo ministre w'ububanyi n'amahanga we ni ishyano hanyuma ambasaderi uhagarariye icyo gihugu ni scandale diplomatique niko babyita nicyo cyabaye hanyuma rero habayeho indi scandale kubera ko nyuma yaho yifuje kubonana na diaspora y'abakongomani iba mu Bufaransa habayemo rero ibyo bita reka dukoreshe terme y'akavuyo kuko ntabwo bamwubashye na gato nka perezida ahubwo baramubwiraga bati chirombo uri igisambo chirombo uriba banze rero kumva icyo avuga hagati aho ariko baranamuhagaritse mu mihanda abantu benshi y'amadarapo bayatwika hanze hanyuma bavuze induru bati mumufate umujura ibi rero ni ibintu byari bigayitse cyane mu gihugu cy'u Bufaransa ku buryo abafaransa bose barimo baribaza bati ariko uyu muntu byagenze bite mu gihugu cye ko uyu muntu adakunzwe yaba abo yihamagariye ngo babonane bakaba barimo bamukwena mu mihanda ibintu bikaba byacitse bimeze bite. Cela ne suffisait pas. Félix décide alors de rencontrer la diaspora congolaise de Paris. Mais là, la population tranche. Il n'est pas président, mais un voleur, un menteur. Il lance des insultes, des slogans. Félix est humilié. Peut-être dira-t-il que c'est la faute au Rwanda voisin. Mbere yaho ariko kandi nanone mwibuke ko hari habanje kuvugwa ko perezida Tshisekedi yaburiwe irengero abandi bati no bati ntabwo yaburiwe irengero ahubwo ararwaye agiye kwivuza umutima ariko
Tina Salama umuvugira porte parole we yaje kohereza Twitter rero avuga ngo oya ahubwo ari mu kazi kihutirwa cyane karebana na Congo ariko nanone amafoto yagaragaye yibereye Bahamas aho yari yagiye rero kwifata neza yagaragaye rero ari mu mato yo mu mazi muri Bahamas hanyuma icyo gihe rero yari ari muri Bahamas arimo ari ubuzima madamu we yari Dubai nawe bimeze bityo ibi rero ningira ngo nibyo byarakaje aba bakongomani mu Faransa mu gihe rero babonaga abayobozi babo baje mu Faransa nibwo babashe kugaragaza mekontantuma bafite ibyo byose rero babishyira hanze kugira ngo rero ibintu birebana na FDR no kuba FDR yakwakwa intwaro igafatwa nk'abantu bakoze genocide yakorewe abatutsi bakoherezwa mu Rwanda kuba yumva ko agomba kubahagarika kujya kuri payroll zabo bakareka guhembwa kuko mu minsi ishize twanumvise ko noneho ni nabo barindaga ikibuga cya Goma abaje mu Rwanda vuba hangana nibo barimo babivuga ibyo byose kugira ngo bihagarare yumva ko ari ibintu bigomba gukorwa n'ibindi bihugu nta kintu na kimwe mu bintu mbese President Tshisekedi avuga hanyuma ngo ubutaha aramutse agiye handi hantu yongere asubiremo nk'ibyo yavuze iteka habaho guhuzagurika ibi rero twara tubivuze bitewe n'iki bitewe n'uko mu ngendo za President Tshisekedi yagiye avugamo u Rwanda niyo mpamvu tuba tubivuzeho maze rero abakurikiye igicaniro TV turabashimiye kuba mubanye natwe turabashimiye kuba mudukurikira maze ku gicaniro TV nakagaruka murakoze ejo de bashya.